ايش طبعا Hey, waba unukeneye kuba impuguke mu birebana n'ibinyabiziga ukaba utaramenya inzira byanyuramo. Dore inkuru mpamo rero. United Driving School niryo shuri rukumbi rya bigufashamo ukaba wizewe n'inzego zose zikenera abashoferi. Tubigufashamo uhereye ku mategeko y'umuhanda kandi tukakwigisha ibinyabiziga byose kategori zose ukazibikaho nta gutakaza igihe. Kategori yose ukeneye gutsindira tubigufashamo kinyamwuga kandi uretse Kigali. Amashami yacu wayasanga aho uherereye hose mu ntara zigize igihugu cy'u Rwanda kandi muri United Driving School umunyeshuri wacu aba ari intore. Wadusanga hose mu ntara zigize u Rwanda nk'Irusizi, Rubavu na Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda, Bugesera, Ngoma, Kayonza, Nyagatare, Nyamata na Kirehe mu burasirazuba bwarwo, I Musanze, Gakenke na Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda, I Nyanza, Nyaruguru, Nyamagabe, Muhanga na Huye mu ntara y'Amajyepfo, muri rusange kandi wadusanga rwagati mu mujyi wa Kigali Remera, ariko I Kabuga muri Kicukiro nabwo ntitwahatanzwe kuko insinzi yanyu twayigize intego.